ntabwo tunene za leta rwose natwe turi leta. Gatambara Faustus ni umwe mu baturage uvuga ko kuva muri 2015 kugeza ubu akarere ka Rulindo kabashyize mu gihirahiro kuko ngo kababujije kubaka mu masambu yabo ari mu murenge wa Shyorongi. Umuntu afite ikibanza, umuntu abafite akarima ko guhinga ko kubaka ntabwo byemewe, nkanjye kwikubundira ndoshye ikora ko ntahantu gira nabo ariko bambujije kuhubaka. Inangaha hera urutoki, turabizi ntawe utwigisha guhinga urutoki, ariko ntawacukura umwobo ngo atere insina. Ubu ngubu nta borune bateye ngo nibuze uvuga utaha ahantu bateye borune ni mu kwishuri, ntayo nta metero bafashe bati izi metero ni zacu, ahangaha ntimuzahakora iki gikorwa. Uretse kuvuga ngo aha hose ngo ni mukwacu, ntimuzagire ngo master plan ngo irahari ibigaragaza. Ni ikibazo rero kituremereye, nawe urabyumva kuba ufite ahantu udashobora kuhakoresha. Narabajije nti se basi kuhahinga byo byaba byemewe, barambwira ngo kire tuhinze ibintu bitukuramo nk'ibishyimbo, ibigori bisanzwe. Ari umushinga munini wo guhinga nk'urutoki, jaride cyangwa se imbuto ntabwo byemewe kuko ibyo bintu ni ibintu biramba bimara igihe. Icyifuzo cyabo ngo ni uko baza bakabagurira cyangwa bakabareka bakongerera agaciro amasambu yabo. Icyifuzo cyanjye rero guhenda ni uko leta yazikagura ikaduha amafaranga tukagura ahandi. Niba mwarebye neza ahantu hari amashuri, hari umuhanda uzamuka uhuza umudugudu wa Kabagabaga na Kabakene, twumva ko byibura ayo mashuri bayashyira ku ruhande rwegereye ahasanzwe amashuri, ntibafate ikigo ngo kijye umuhanda ugica hagati mu kigo. Icyifuzo cyacu ni uko baza bakatugurira yabashaka kuhatwara, bamara kutugurira cyangwa se bakareka tukongerera agaciro amasambu yacu. Yuko na Perezida wa Repubulika aravuze ati igihe abantu baje mukamara amezi atatu batahakoreye igikorwa bagomba kuhakorera, umuturage agomba gukomeza akongera agaciro k'isambuye. Ibyo ngibyo njye nabyuvuze kuri Radio Rwanda rwose Perezida wa Repubulika abivuga. Murindwa Prosper, Visi Meya ushinzwe ubukungu mu karere ka Rulindo, wavuga ko akarere katatuma umuntu avirwa, ariko nanone ngo ntibakwemerera uwubaka inzu nshyashya kuyubaka kubera ko aho hagenewe amashuri. Ntabwo twigeze tubabwira ngo abahatuye ngo nibahave ngo tubahe igihe ntarengwa, ariko nanone niba hagenewe ishuri ariho ishuri rigomba gukora ryerekeza, ntabwo twatanga ibyangombwa ngo abantu bahature. Rero nibo baba bafite inshingano yo gushaka ahandi igihe baramutse bagiye gukora ibintu bizaramba, ariko ntabwo tubahutaza iyo basanzwe bahatuye, kuko igihe nikigera hagiye kubaka iryo shuri bagihari nibwo bazaba expropriation. Igishushanyo mbonera gishyirwa mu bikorwa gahoro gahoro ni nk'ahandi hose, ari nk'inzu atuyemo agakenera gusana kwa muhike icyangombwa cyo gusana. Ibindi byose byakorwa bitagiye kongera ubuso inzu yubakwaho cyangwa ngo akore inzu ayihindure yindi foru. Gusana ntabwo twatuma umuntu avirwa imvura imunyagira mu nzu cyangwa akaba mu nzu ifite umwanda, ariko kubera ko hagenewe amashuri mu buryo mu gihe kizaza, ntabwo twatanga icyangombwa cyo kubaka inzu nshyashya muri ako gace. Nubwo ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo butagaragaza neza igihe nyacyo iki kibazo kizarangirira, ariko buvuga ko buri gufatanya n'ikigo cy'igihugu cy'imiturire hagamijwe kurebera hamwe uko abaturage batuzwa muri uyu murenge mu rwego rwo kwirinda gutura mu kajagari. Dosi Jeanne Gisele, Flash TV.